Hello friends, ese wari uzi ko Facebook wowe ufite ubwawe iyi ngiyi isanzwe ushobora kuyibyazamo Facebook page ukayihindura ubu ngubu none tuvugana ikaba page Facebook page ikungukira ikakubyarira umusaruro ukajya uploadingaho amafoto asa neza agezweho, indirimbo ndetse video ndetse ubaye ubucuruzi n'ikigo, izina ryawe rigahita rihinduka brand nyaryo. Wumve gato, muri iyi video ngiye kukwereka akamaro ka Facebook page, impamvu uyikeneye n'uburyo wayihinduramo Facebook page yawe Facebook risanzwe ikaba page mu buryo bworoshye cyane. Ihangane kugeza iherezo ry'iyi video, hari ikintu kinini benshi batazi aricyo gituma page zimwe na zimwe zitazamuka cyane. Njye mujye kubana nanjye, nitwa Emi, channel yo ni iyi ngiyi musanzwe muyizi. Ikintu cya mbere dufite uburyo bugera kuri butatu, A na B na C. A ni icyo gusobanukirwa Facebook page icyo ari cyo. Sobanukirwa Facebook page icyo ari cyo mbere yuko dutangira. Facebook page ni konte ikijyambere ikoreshwa n'abantu, amasosiyete, brands, abahanzi, abacuruzi, abayutubers, abafluencer n'abandi bashaka kumenyekana no kugeza ubutumwa ku bantu benshi bagiye batandukanye kuri Facebook isanzwe. Facebook isanzwe ikoreshwa nk'umuntu ku giti cye. Namba B, impamvu Facebook page ifite akamaro kanini kuri konti yawe. Icya mbere, ikwemerera gukurura abantu benshi. Facebook isanzwe yo igeze ku bafriend 5,000 barahagarara, ariko Facebook page iragenda ikazamuka ikarinda yageza n'abafollowers 100,000 kuzamura kugeza ku followers 1,000,000. Facebook igufungurira konte ya Facebook page kugira ngo izari friends ziteziba aba followers. Kabiri, ikwemerera kwamamaza. Facebook page, iyo ufite Facebook page wemererwa kuba wakwamamaza noneho za video zamamaza kuri Facebook cyangwa n'ahandi zizwi nka ads, ugatangira ukazibona muri video zawe. Kandi iyo ukoresha Facebook isanzwe, izi ads ntabwo ushobora kuzibona kuri video zawe. Icya gatatu, ikwemerera kubona statistic analytic, umenya abantu bakureba ndetse n'abagukurikira no mu bihugu bagiye baherereyemo, ukamenya aho bari n'aho bakomoka. Kane, ikwemerera gushyiraho admin and editor, ushobora gushyiraho abantu bagufasha kuyobora page ibizwi nka admins. Gatanu, ikwemerera gutera imbere, ushobora gushyiraho ibintu ugurisha. Gatandatu, ikongerera ireme no kwizerwa. Page irakomeye kurusha profile isanzwe mu buryo bw'ubucuruzi n'imyidagaduro. Icya karindwi, ikwemerera kubaka izina ibizwi nka branding. Izina ryawe rigira umwihariko, rifatwa nk'ikigo cyangwa umuhanzi uzwi. Agace ka gatatu nako kumenya akamaro ko guhindura account isanzwe ikaba page. Ibi byo ngaho turatangira. Reba ko tibagiwe gukanda like kuri no video ndetse no gukanda subscribe aho hasi, wongera ukandeho nurangiza tubona ahantu handitse all notification kugira ngo tujye ubona video zitambutse ngaho ziri active zako kanya, ndetse n'izashize nazo ugenda uzibona gake gake. Ndetse nubona hari icyo ushaka kutubwira nk'inyunganizi cyangwa se kutugira inama, mubona no video wenda hari icyo mutari kubona neza, munatwandikira ngaho muri comment, ndetse mujye mutugira n'inama hagati y'aho ngaho iyo tubafite nk'abaterankunga bacu. Igice cya gatatu icyo kuvuga kumenya akamaro ko guhindura page isanzwe ikaba page. Ni akamaro ko guhindura Facebook account yari isanzwe ikaba page. Guhindura account yawe isanzwe kuba page
ntibigutwara aba-followers n'inshuti ufite, ahubwo biguhuza n'abandi bose hamwe, bikagufasha kubona n'izindi nshuti bizwi nk'aba-followers. Icyo twakwita kuba brand yawe izwi. Icya kabiri, gukora promotion. Gukora promotion ni uburyo bwa monetization. N'icya gatatu nicyo bita gukura vuba. Aka niko kamaro guhindura account yari isanzwe ikaba page, no kubona abantu benshi bagukurikiye kurushaho. Aha ndasubiramo kugira ngo byumvikane neza. Guhindura account yawe isanzwe kuba page ni bigutwara aba-followers n'inshuti ufite, ahubwo biguhuza n'izindi nshuti utaruzi, byose hamwe bikagufasha. Agace ka mbere, kuba brand yawe yamaze kuba imenyekana ikaba izwi. Gukora promotion, gukura vuba, no kubona abantu benshi bagukurikira kurushaho. Gatatu, how to, uburyo wabikoramo step by step. Twagiye kurikira maze utaza kuza gucikanwa n'aya mahirwe kubona uburyo step by step tugomba kuyikora. Uko uhindura page yawe isanzwe ikaba Facebook page. Nkurikira tugendane n'aka gafresh ndi kugenda nshushanya aha ngaha hafi. Twinjire muri Facebook. Utayifite arinjira kuri Play Store cyangwa se App Store, narangiza ashyiramo account, narangiza gukora account ye Facebook yari afite, cyangwa se yaba yaribibagiye password, anyandikira aho muri comment tuzakora video. Twagiye tudatinze cyane, ntabwo dushaka ko turaza kuza gutinda mu nzira, ahubwo tujye tukaba tubanguka. Icya mbere, injira muri Facebook yawe application, cyangwa se winjire kuri Google Chrome, ibizwi nka browse, wandikemo facebook.com. Hanyuma kabiri, jya kuri profile yawe, kandaho. Numara gukanda kuri profile yawe winjire. Profile yawe ni profile yawe, ni agafoto kawe gato kari aho ngaho hasi cyangwa se hejuru mu nguni, nurangiza ugakandeho. Urahita ubona aho hahandi ugenda uploadingira amafoto yawe, ubutumwa bwawe, urahita ubibona. Kenshi na kenshi uzasanga ahangaha handitseho add friends. Hanyuma uhita ukanda ahantu handitse manual. Reba handitse turn on professional mode. Ahangaha urahita uhabona rwose. Iyo ubikoze Facebook yawe ihita ihinduka page nta kabuza kandi byihuse, kandi ukabona hari ikintu gihindutse kuri page yawe, igatangira ikagira icyo bita aba-followers, profession, dashboard, analytics, analyze, tools, zose zifasha growing viral. Niba ushaka Facebook page y'ukuri, ujya kuri menu, warangiza ugahita uhitamo kuri Facebook page. Batubona ahantu handitse page, hano ndi gushyiramo aka gafresh. Hanyuma ugahita ukanda kuri create new page, shyiramo izina ryawe. Warangiza gushyiramo izina ryawe ugahita uhitamo icyo bita business category. Ushaka wahitamo vlog, cyangwa se ugahitamo icyo ushaka. Hanyuma ugahita ubona ahantu handitse bio, munsi haza handitse photo, ugahita ushyiraho ifoto yawe kuri profile. Hanyuma ugahita ushyiraho cover ni agafoto kawe karanga channel yawe nka Facebook page. Hanyuma ugahita ukanda ahantu handitse create. Ubu rero urabona ko Facebook yawe isanzwe ishobora kuba umusingi ukomeye wo kwiyubakira izina, ubucuruzi cyangwa brand yawe. Niba ushaka gukurura no kumenyekanisha, ukamenyekana vuba, ntutinde, hindura Facebook yawe ikore nka page y'umwuga. Niba hari ikindi ushaka kumenya kuri Facebook ndetse na YouTube, cyangwa uko uburyo ushobora gukoresha AI ikakubyarira inyungu n'amafaranga, ndahari. Cyangwa uko ushobora kwagura imbuga zawe nkoranyambaga,
kanda subscribe ndetse ubishyire muri comment kugira ngo utazacikwa n'ibindi binyura hano n'izindi video ziri aha ngaha z'umwihariko. Murakoze, reka dukomeze twige uko wakora Facebook page ikore vuba kurushaho. Ndashimira buri muntu wese twabanye muri ino video.